Amahoro y'Imana kuri mwese mukomeje gukurikira gahunda za Fala the Cash. Ni hano kuri YouTube channel. Ariko aka kanya hari inkuru mbi cyane itugezeho. Ni kuri ubwo kuri saa 10 ku itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2023 tugezeho inkuru mbi cyane y'akababaro kandi iteye n'agahinda gakabije, ubwo hano mu myidagaduro wari umuhanzi cyangwa se uwo mwamenye cyane ku izina rya Dorimbogo, ubwo yamenyekanye muri 2022 igihe COVID-19 yari irimo irarangira, aka kanya yitabye Imana aguye mu bitaro bya Kibogora biri mu karere ka Nyamasheke, ubwo yari amaze igihe kirekire cyane, ariko kitari kirekire cyane nanone nk'ibyumweru nka 3, avuga ko arwaye umutwe udakira. Abenshi rero bajyaga bagira ngo ni kagatwiko ka YouTube z'ubu ngubu, ariko yakomeje abivuga, akomeza atakamba cyane, yewe binagera nawe yasabaga abakunzi be cyangwa se abo yababaje imbabazi, ababwira ngo yacumiye bose ngo ari kubasaba imbabazi. Kuri ubu ngubu rero kuri uyu munsi ku itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2024, iyi nkuru y'incamugongo nibwo yasesekaye ibitangazamakuru byose bivuga. Ubwo twari duhari rero live, twageze ku bitaro bya Kibogora dusanga uyu Valentina mwamenye cyane nka Dorimbogo yamaze kwitaba Imana. Mu biganiro birambuye rero turaza kujya tugenda tubabwiraho neza, tubereza amakuru uko byifashe, uko bimeze, gahunda yo kuzamuherekeza uko imeze. Ariko sinabura kubabwira ko uyu Valentina cyangwa Dorimbogo ari umwana uvuka mu karere ka Nyamasheke hano mu murenge wa Kirimbi. Yarakiri muto cyane, n'umwana muto cyane rwose, afite imyaka 32. Yamenyekanye cyane rero akunda kuvuga ko ari mwene wabo ngo na Bamporiki Edouard, ariko nyuma biza kugaragara ko kari agatwiko kugira ngo yenda rye hit, biza kurangira amenyekanye ku ndirimbo bita rero Dorimbogo, ngo Dorimvugo Dorimara. Kuri ubu rero amakuru atari ivumbi akaba ari uko yamenyekanye avuga ko Dorimbogo cyangwa Valentina Dorimbogo Dorimvugo Dorimara yamaze kwitaba Imana. Reka tubwire umuryango wa Valentina Dorimbogo ngo ukomeze kwihangana, ndetse n'abakunzi ba music ndetse n'abakunzi b'umwihariko ba Valentina Dorimbogo, reka tubabwire tuti mukomeze mwihangane, kandi nawe tuvuge tuti Imana imwakire mu bayo. Njye banyita Mr. Fala the Cash, tukakubwira ngo kora subscribe, like, ndetse n'iyi nkuru yisangize bagenzi bawe kuri WhatsApp, Facebook, Twitter, YouTube, TikTok ndetse n'izindi mbuga nkoranyambaga. Reka mbabwire ni mukomeze mugire